Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Ni igitangaza cy'urupfu rwa Kristo Yesu. Rwari iherezo ry'urupfu. Mani ishimwe cyane. Kubwo urupfu rwa Yesu. Nirwo rupfu rukomatanyo rwonyina humwe yapfuye bose bagapfa. Nta rundi rwigeze rumera gutyo. Nta n'urundi ruzigera rubaho rumeze gutyo. Imana ishimwe. Gupfa kwe kwabaye gupfa kwacu twese. Bakorinto bakabiri igice cya gatanu umurongo wa 14 ngo icyo kandi ni urukundo ngo rwahataga Pawulo ngo ayishyurirwa yuko gupfa kumwe kwabaye gupfa kwacu twese. Si tukiri abanyabyaha turi babi ngo Kristo yaradupfiri. Umubabaro we ntabwo wari uw'agahinda kuri twe, ahubwo n'ibyishimo n'indirimbo. Cyari mu gishya cyagomba kuvuka kandi cyaravutse. Inabyo turi kuvugaho ndagusengeye ngo amaso yawe ahumuke, amenye igituma turi hano, ikihutirwa cyo dukwiye gushyiraho umutima n'iki cy'ingenzi aka kanya. Dore kubera mu gitabo cy'Abaroma, kubera urupfu yapfuye, ndagira ngo utege amatwi ibikurikiraho. Igitabo cy'Abaroma igice cya 8 turi gusoma umurongo ni uwa 20. Umurongo ni uwa 20 na gatatu, kuko twasomye umurongo 22 twawuvuzeho ibyigisho byabanje ibyo kuniha hamwe ibyaremwe byose byo twarabisobanuye. Hanyuma ndagira ngo nkore ku murongo wa 23 umwe mu mirongo noneho isa n'isozaho igitekerezo, nubwo gikomeje ariko isozaho nk'icyo gitekerezo. Ndagira ngo rwose utege amatwi cyane cyane. Aranze ngo ariko si byo bisa, ubwo yari yavuze ibyaremwe byose. Reka mahere kuri 22 kugira ngo ugire igitekerezo. Tuzi yuko ibyaremwe byose ubu ni 22 binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu akitso. Ariko si byo bisa. Ibiki ibyaremwe? You see, si ibyaremwe byonyine. Nuno agiye kuba specific, agiye kudusobanura mu buryo bwihariye. Mbese n'abantu barimo, ese natwe turimo. So nibyo agiye kuvuga ngo ariko sibyo bisa, ahubwo natwe urumva Pawulo yari ivugaga n'abandi bizera, ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka. Ndaje ngisobanura icyo
natwe tunihira mu mitima yacu tunihira o mama tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana ngo ari kugucungurwa kw'imibiri yacu aho aho ndagusenye ngo imurongo utahure 23 all right nje gukora buri ngingo kugira ngo ibikomeye byose byoroshye kubgawe hanyuma uyu murongo rwose uwumve mu buryo butomoye urumva 23 aravuze ngo ariko si byo bisa no kuvuga ibyaremwe sibyo byonyine biniha urumva ibidukishije sibyo biniha niyo mpamvu navuze ndagira ngo umuntege amatwi si ari uburyo ibi bintu bikomeye Paul aduhishura twe tutabyumva iyo turi kureba imyuzure iyo turi kureba intambara iyo turi kureba ibigiye bibaho byose urumva abantu bahita basubira muri Mateo 24 bagatangira kuvuga urumva hazaba intambara iyo wabye intambara well icyo nkumenyesha nuko intambara zariho na mbere yuko Yesu avuka so si ikindi cya kabiri ya 24 Mateo 24 yifite ibyo yavugaga iby'iyo generation niba Yesu yarabivugaga kiriya gihe yavugaga iyo generation kuko yavuze muri icyo gitabo cya Mateo 24 arimo avuga mu ajya gusohoza aravuga ngo ndababwiza ukuri ko ibi bintu si bizaba bamwe muhagaze hano mukiriho so nuko bangwa bari aha bose nago muzamwa mutariho ahubwo hazaba aba abariho urumva yabivugaga ryari muri 30 byabaye ryari muri 70 gusenyuka kwa Yerusalemu so ubundi Mateo 24 idiringa ni generation ya mbere yavuga kuva muri 30 kugeza kuri 70 umunani ubwitureba ubundi bitureba ni ibingibi iki ni ikibazo gikomeye well ni bibi arwo bwa mbere ubyumvije n'ugira ikibazo ndabita gukiranya neza ijambo ry'ukuri no komeza gukurikira ubutumwa bw'izo zabihishurirwa uzabyumva twavuze no muzindi nyigisho zitandukanye kugufasha kumva gukwiranya neza ijambo ry'ukuri iki ni ikintu gikomeye cyo mvuze gukwiranya neza ijambo ry'ukuri nicyo wifu nicyo ukeneye kumenya ibi byabaye ryari ibi byizaba ryari ibise byarabaye cyane byabaye buryo cyo ni ikibazo gikomeye kukusanga duhuza ibyabaye twumva bitaraba urugero Yesu yarapfuye hari bamwe bategereje ko azapfa igihe Yesu yaje mwisi hari bamwe batemera yuko yaje yuko azaza igihe Yesu yavugaga ngo Eliya mwari mutegereje ngo ni Yohana igihe yavuga ngo Yohana batiza bamwira batese ko havuga yuko Mesiya mbere yuko aza Yohana azaba nako Eliya azabanza kuboneka Yesu aravuga niba mwabyemera Eliya yamaze kuza ni Yohana ariko hari abategereza yuko Eliya azaza ibintu nk'ibyo so nuko ngo kimwe mu bibazo dufite ni ugukwiranya neza ijambo ry'ukuri kumenye se ibyabaye ni ibihe bitaraba ni ibihe sicyo ni ikibazo gikomeye so ibyo mbivugiye gushaka kugufasha kumvikanisha yuko imirongo ikomeye cyane kwitwereka iby'igihe cyacu urumva 23 aravuga ngo ariko si ibyo bisa ahubwo natwe abafite umuganura umwuka so iki kintu cyitwa umuganura w'umwuka ngo natwe tunihira mitima yacu dutegereje guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu so ndagira ngo mbanze sobanura iki cyo yise umuganura w'umwuka naho bihuriye n'ibi byo gucungurwa kw'imibiri yacu ese iki kintu cyitwa umuganura w'umwuka kivuze iki kuki akizanamo ngo natwe abafite umuganura w'umwuka hano ari kuvuga umwuka wera ari kuvuga ko natwe abafite umwuka wera turaniha ariko nago ngo tunihishwa n'ibibazo naga ari kuvuga uburyo tunihishwa n'ibibazo ahubwo ngo hari iki tunihisha ngo natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana ngira ngo uri kubibona ni kese yo guhindurwa abana b'Imana question ushobora kwibaza use none se nago turi abana b'Imana niba warankurikiye neza nibyo nasobanuye kuko Paul icyo yita ku mwana w'Imana mu buryo bwuzuye ashatse kuvuga ko ari ugucungurwa mu mwuka mu gingo no mu mubiri no kuvuga ari kuzanamo no kudapfa aho imibiri yacu yasingiriye kudapfa ari byo ngiye gusobanura muri ngo 23 so akavuga ati natwe ubwo mutubona turaniha ariko icyo tunihira turashaka ko iyi uyu muganura twahawe uduha ibyiringiro yewe binatuma tuniha nicyo gituma nituzakomeza 26 muzabona avuga ngo ntituze uburyo dusenga ngo ariko umwuka w'Imana anihira animinita avugwa ariko iyo miniha inihira muri twe mu byibuke so ndagira ngo nsobanure gake iri jambo ryitwa umuganura kuko bifite aho bihuriye urumva tubwira umuganura icyambere ndakwibutsa ko mu isezerano rya kera tubwirwa ku muganura wahabwaga Imana
byagira ngo iritanduka ibi bintu mbitandukanye byumve neza cyari kuvugana kuko natwe aravuga ngo natwe abafite umuganura w'umwuka aho bitandukaniye nuko mu isezono rya kera batwereka ko iyo umuntu yahingaga noneho akeza umwero wa mbere kwa kundi bya mbere yabisa naho bibyeze bafataga ibyo beze bejeje bwa mbere bakabitwara bakajya kubitwara mu rusengero bakabimurika mutambyi n'ibindi nk'ibyo kugira ngo nk'igihamya kivuga ibi bya mbere tugiye kubi dedicating adusa naba bitanze kugira ngo ibindi bizakurikiraho bizaze nabyo byejejwe kandi niko byagendaga byavugaga ngo nibi bya mbere bibaye bizima kandi bikerezwa bigasa naho byejejwe bitwawe imbere mu nzu y'Imana mu butambyi isezerano rya kera byavugaga ngo n'ibindi n'undi musaruro wose uzakurikiraho uzaza umeze neza mbere nicyo cyari igitekerezo cyo gutanga umuganura. Alright, so uwo muganura rero wahabaga iki Imana mu rwego rwo kugira ngo nibikurikiraho bizaze byejejwe. Ikindi gitekerezo kiri mu muganura bivuga ngo uko icyambere kimeze niko n'ikindi gikurikiraho kizaba kimeze. Urugero iyo turi kwiga Bibiliya tugereka ko Kristo yaduhindukiye umuganura, urwo ni urugero. Bivuga ngo niba yaduhindukiye umuganura bivuze ngo uko ameze niko tugomba kumera. Si nicyo byabaga bivuze yuko uko umuganura umeze nibe hananditswe hari handitswe ngo donc umuganura niwezwa icyambere nikezwa n'ibindi byose bizabyejejwe mangwa icyari gikenewe nibyo bya mbere nibyo bya mbere bisaruwe nibyezwa n'ibindi byose n'uburima wose n'ibindi byose bizera bizabyejejwe. Alright, ariko hano rero si cyavuga ubwo warumvishije ibyo mbivuze nshaka gutanga urugero rw'ibyo tubona mu isezerano rya kera ariko hano si cyavuga kwa naravuga ngo natwe abafite umuganura w'umwuka. So no hano si umuganura wo ba nibyo bakoraga misizano bya kera ahubwo nuwo twebwe dufite mu yandi magambo hari ikintu Imana yaduhaye kigereranywa n'umuganura w'ahazaza hacu. Ah, sinzi niba icyo cyumvishije. Imana yaduhaye umuganura umwuka w'umuganura nko kuduha garanti nko kutwemeza ngo mwumve ubwo mufite umwuka w'umuganura n'ukuri uko mumufite reka kibe gitsika mutima n'igihamya yuko hazaza hanyu arimo gucungura ku imibiri yanyu. Icyo sinzi niba ucyumvishije. Umwuka wera n'umuganura ni sinyi ni sayini ni igihamya nicyo dufite uyu munsi wa none kiduhamiriza ko iyi mibiri igomba gusoza icungu. Uri kumva icyo kintu buryo gikomeye? Yes, mu Bakorinto ba mbere Abakorinto ba mbere ba kabiri nako wize mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri igice cya mbere umurongo wa 22 aravuga ngo niyo yadushyizeho ikimenyetso iduha umwuka wayo mu mitima yacu ho ingwate. Uri kumva ingwate? Ingwate urayitanga nk'igihamya cy'uko look sindimo mbeshye sindimo nshaka kukwiba ahubwo ntaze ingwate nk'igihamya kikubwira ngibyo ngusezeranije ndaza kubikora. Urumva iyo utanze ingwate noneho ngo umwuka kugira ngo mutagira yaduhayeho umwaka w'ingwate. Oh my god, nk'igihamya cy'uko gucungurwa kwa kw'imibiri yacu ugomba kuba ubwo nicyo atubwiye ngo ariko sibyo bisa ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka natwe tunira mitima yacu dutegereza guhinurwa abana b'Imana. Mu yandi magambo, kuki dutegereza dufite ibyiringiro? Kuki dutegereza tudashidikanya ngo ni ukubera umwuka w'Imana muri twe? Ngo uwo mwuka ni igihamya cy'uko dufite uburenganzira bwo gutegereza guhindurwa abana b'Imana. Ariko ndaza kuvuga icyo uburyo gutegereza bigomba gukora. So guhindurwa abana b'Imana bishatse kuvuga gucungurwa ngo ariko gucungurwa kw'imibiri yacu bakundwa. Ibi bintu ni ibintu bitangaje ngo umwuka wera ni ingwate yo gucungurwa kw'imibiri yacu.
niba ngo tumufite ngo ni ingwate ni igihamya. Yes, abaroma 8:11 hari tendencies z'urupfu, ibimenyetso by'urupfu bikorera mu ntege nke mu mibiri yacu, ngo ariko ibyo siko bizagoma. Imana ishimwe. Shalom, shalom. Ndashaka kukwibutsa gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda YouTube, Facebook ndetse na Instagram. Zajya ubonaho ibyigisho bitandukanye n'ibintu bitandukanye bigufasha gukura, kandi akwinyize kugira ngo ureke n'undi usangize n'undi. Nambwira subscribing kugira ngo ubutumwa bwiza bukwire hirya no hino. Uri umugisha. Shalom, shalom. Gamere mu mateko rupfu rw'umwe rw'abayuda bose rwarurokomatanyo awisi yambere n'abayo bashyiriwe w'iherezo.